IShowSpeed, umwe mu bashyitsi navuga ngo bari bategerejwe cyane hano kuri Stade Amahoro. Urabona ko amaze kuhagera, yinjiye ari kuri moto. Kayishema yambaye umupira w'Amavubi, umupira ugizwe n'idarapo y'u Rwanda. Arimo arahaguruka, arimo aragenda Tumanuka mu asuhuza kanya abafana. Yinjira muri stade afite abantu 45 miliyoni zimukurikiye. Nibyo rero, uwo rero ni IShowSpeed, ni Umunyamerika. Bimwe mu byo azwiho ni ugukora show cyangwa se ibitaramo bye cyangwa se ibirori cyangwa gusura Reba hariya, ari live. Iyo agize gutya ku kuboko aba ari kubara abageze online. Muze mbabwira ko tumanutse mu kanya afite 45 miliyoni. Akoresha imbuga nkoranyambaga. Ku bantu bavuga batese IShowSpeed ni muntu ki uri hano kuri Stade Amahoro, navuga ngo ni umusore ukiri muto w'imyaka 20 wamenyekanye mu gukoresha imbuga nkoranyambaga. Akomoka mu gihugu cya Amerika. Hanyuma rero yaramaze iminsi ari kuzenguruka ibihugu bitandukanye, yerekana umuco waho, yerekana ibikorwa bitandukanye, ariko akaba azwi cyane muri acrobatie, mu bintu biri acrobatique, ndetse akaba nyine agenda azenguruka, ugasanga arimo arashyiraho ibintu bimeze nka challenge. Kugira ngo ayobore FIFA ahita atanga igikombe. Uyu munsi rero ari muri Stade Amahoro. Urabona ko ari kugenda azenguruka, ari kumwe na ekipe n'ubundi imufatira amashusho ari live, mu buryo nyine bivuze ngo ngubu uramutse ugiye nko kuri channel ya YouTube ye uhita ubibona ko ari live. Hanyuma rero bahise banamuhereza ingabo, arimo arabyina arigana umuco nyarwanda. Ni bimwe mu bintu nyine n'ubundi bijya bimuranga. Hano rero kuri Stade Amahoro, ku bantu bakurikiye Televiziyo Rwanda hirya no hino, muri kubibona ko hari ibirori biryoshye, bishyushye, bibereye ijisho, nyuma y'uko twinjiye Nakunze muri half time iyi tour ye. y'umukino uri guhuza ikipe y'Indahangarwa ndetse n'ikipe ya Rayon Sport. Nakunze iyi tour ye kuko nigaruka ku isoko, kuko ni umwirabura, ni ukuvuga ngo reka nsubire aho ashobora kuba hariho avoka afite igisekuru, njye kureba ibyaho. Nabonye ibihugu byinshi yatambutsemo, yagiye areba, akurikirana imico yaho. So ubona ko rero ubundi icyo ashaka mu by'ukuri ni nko kureba ngo ni ibiki, ubu buzima bushya ni ubuhe. Social media zazanye ibintu nyine, ni internet ni ikiyazanye. Nibyo. Hanyuma kandi icyo twababwira, IShowSpeed mu gitondo cy'uyu munsi yagaragaye ari mu birunga aho yagiye gusura ingagi. Hanyuma rero nyine gahunda yari ikurikiyeho kwari ukuza hano kuri Stade Amahoro.